ubundi iyo bavuze ubushita bw'ingende uhita wumva icyo bita mpox. M bivuze monkey, pox ni ubushita cyangwa se ubuheri buza ku mubiri. Mpox bwa mbere igaragara yagaragaye mu mwaka w'1958 mu gihugu cya Denmark. Abavumbuzi nibo baje kuvumbura mu nkende, ntago babusanze mu bantu. Ahubwo igitangaje nuko ikintu ngiye kubabwira nta hantu uzacyumva kuri radio, ntago bakunda kubivuga, abantu benshi nyine ntago bakunze kubivuga. Wakwibaza uti uramutse utabonye ubufasha bw'ibanze muri ako kanya, niki wakwikorera wowe ubwawe, niki wakwifasha kugira ngo byibura wiyiteho kandi ugabanye amahirwe yo kuba icyo cyorezo cyaguhitana cyangwa se ngo kizaha kikuzahaze. Ikintu cya mbere ugomba gukora burya yes, reka nongere nizere ko nubundi umeze neza wowe udukurikira umunsi ku wundi bice bitandukanye uherereyemo, yaba uri mu Rwanda rwacu, yaba uri mu bihugu by'abaturanyi, ariko by'umwihariko wowe udukurikira nawe uri mu bihugu bya kure, abantu badukurikira bari muri Amerika, za Canada n'ahandi hatandukanye, turabashimira cyane ko mugenda mubitwereka. Ejo bundi narabivuze nti hari abantu batwandikira bakadutera motivation bari muri biriya bihugu byo hanze, yaba Amerika ndetse na Canada, Australia, bose turabona na cyane. Mu kiganiro cy'ubushize nk'ibivuga twabonye abandi bantu benshi batwandikiye, ariko nubundi badutera kuraje batubwira ko ibyo dukora tugomba gushyiramo akabaraga, ni iby'agaciro cyane. Reka nkushimire cyane, ariko nkwibutse wo tarakanda subscribe, kanda subscribe kugira ngo turusheho kubana umunsi ku wundi. Manuka muri comment twandikire, kora like, kora share, ibiganiro byacu bibashe kugera kure. Ni umunsi ku wundi rero, nkuko tubivuga ibiganiro bihora ari byinshi, ariko uyu munsi ntabwo ndi ngiyanye noneho. Ndi kumwe na Torosi, ngira ngo abantu benshi maze kumenyera nubundi ni mu rugo, ikaze mu rugo nanone. Yawe urakoze cyane umuyange, umuyange rwose cyangwa se entertainer. Ntabwo ari ubwa mbere nje kuri YouTube cyane, abantu benshi barabizi. Nubundi brand yanjye dore ni Torosi Films. Ni bisanzwe, yego ni Torosi Films. Nubundi twakoranye ibiganiro bitandukanye, ariko uyu munsi twongeye kwicarana uyu mugabo n'umwe mu bashakashatsi cyangwa se mu basesenguzi bamenya ibintu byinshi cyane bitandukanye. Kuri inshuro ikintu cyatumye muzana nta kindi, wenda n'abantu badukurikiye tubanze tubamara amatsiko kandi tunakubite tubangura, kuko nta mwanya wo gutakaza. Uyu mugabo namuzanye ngo tuze kugaruka ku kintu kimaze iminsi cyangwa se ku kintu kiri kumvikana mu bihugu bitandukanye, ndetse n'iki gihugu cyacu cy'u Rwanda kirimo n'ubushita bw'inkende. Nuko nguko wabwumvise aho uherereye, byanga bikunda iyo nkuru hari uko wayumvise, ariko hari amakuru wabashije kumenya, ariko by'umwihariko hari ayo utanamenye, ari nayo wenda muri aka kanya tugiye kugerageza gukusanya. Sindi buce ku ruhande, turi buze gutinda muri byinshi, ahubwo Torosi nyuma yuko tuguhaye ikaze, ndagira ngo wenda utangire utwinjirire cyangwa se utangire dusesengurire ku muntu wumvishe ubushita bw'inkende akumva n'ubwa mbere abwumvise, ariko noneho by'umwihariko akumva nta kintu abuziho, uwo muntu niki wamubwira ubundi ubushita bw'inkende kuba bwumvise gucyo ngo bwageze mu gihugu cyacu? Ubushita bw'inkende ni iki mu magambo make? Ubundi iyo bavuze ubushita bw'inkende uhita wumva icyo bita mpox. M bivuze monkey, pox ni ubushita cyangwa se ubuheri buza ku mubiri. Mpox bwa mbere igaragara yagaragaye mu mwaka w'1958 mu gihugu cya Denmark. Abavumbuzi nibo baje kuvumbura mu nkende, ntago babusanze mu bantu. Ahubwo igitangaje nuko utamenye uburyo bwambutse inyanza njango bigere mu 1970, aho bwaje gusangwa mu mwana w'imyaka 8 muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, hano hirya mu baturanyi nibwo baje kubuvumbura ku munsi wa mbere. Noneho bigera muri 2013 nibwo bwaje kuba nk'icyorezo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abantu batangira kubumenya, ariko butangira bwatangiye bufata abahanzi nako abatinganye, abasore babana nyine bahuje ibitsina, abantu babana bahuje ibitsina by'umwihariko abagabo, nibo byaje gufata cyane. Ibyo bintu byaje gutuma icyorezo gikwirakwira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. 2017 ndabyibuka nabisomye kuri World Health Organization na makuru nkesha urubuga rwa World Health, bivuga ko 2017 muri Nigeria naho cyatangiye kugaragara, ndetse n'abantu bakoraga ingendo batangira kujya hirya no hino ku isi. Noneho bigeze muri 2022 ubundi nubwo cyakemezwa nk'icyorezo mpuzamahanga, muri 2022 honyine
nyine waruzi ko muri leta zunze ubumwe za Amerika kivuganya abantu barenga ibihumbi 11 abantu ibihumbi 11 baje kuhasiga ubuzima ariko noneho ubwo ni imibare cyishe kugera muri 2022 kuva twakimenya yego noneho tuvugana abantu bamaze kusuzumwa bakaba barasanze icyo cyorezo bagifite ku isi ku rwego rw'isi ni 110,000 barengaho indi mibare mikeya ariko muri mu makuru nasomye mu gitondo ku uvuga ko rero muri demokarasi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kimaze gufata abantu 111,000 ariko mukanya twari turimo gutangira duwishomeka microphone naje kubona update nsanga bigera mu 112,000 n'indi misago mikeya banavuga ko cyageze mu Burundi mbese urumva atari ibibazo reka twigarukire wenda hani wacu hano mu gihugu cyacu nubundi naho haherutse kumvikana iyo nkuru ngira ngo irino gucicikana ko hano mu gihugu cyacu natwe ubwo bushita bw'inkende bwahageze ese kuri isaha bwo twebwe hano bumeze gute iyo mibare warugarutseho ibyo bimenyetso mu Rwanda aho giteye gute icyo cyorezo uko hari umuntu ushobora kuba yaracyumvise akumva ko igikuba cyacitse cyangwa se akumva ko ibintu byakaze hani wacu byo kuri isaha bimeze gute bo iki kibazo rero kugira ngo nkigusubize ndagira ngo mbanze mpere kugiza bya internet buryo internet ni ikintu kiza gishobora kuduhereza amakuru mbere yuko ikintu kiba ibaze ko hari abantu babiri bonyine bagaragaweho n'iki cyorezo n'umuntu umwe w'umudamu wari ufite imyaka 35 n'umugabo ufite imyaka 34 ariko bose bakoraga ingendo bambuka imipaka y'u Rwanda na Congo bakora ubucuruzi umunsi ku munsi nabo bonyine bamaze kugaragara n'ubu ngubu mu makuru nari maze kumva ari update apana bya yandi duheruka nayo baracyabuga ko ari abo babiri gusa nta wundi wa gatatu urarengaho ariko kubera internet byarasakaye bigera mu bantu twese tubasha kumenya ngo twabyirinda gute ahubwo se wowe urimo kutureba wamenye uburyo twabyirinda wenda tutaragira no kukirinda wirinda ikintu wamenye ko uko kimeze cyangwa se wamenye ko wafashwe nacyo cyangwa se wamenye wafashwe nacyo nagira ngo wenda ubanze utubwire umuntu utasobanukiwe ibimenyetso se umuntu afashwe n'ubushita niki kimuranga umuntu wibasuye n'ubwo bushita arangwa niki agaragara te mu bigendanye n'ibimenyetso cyangwa se nibimuranga umuntu wafashwe n'ubushita rero ibimenyetso bishobora guhita bigaragara mu gihe kitarenze iminsi ne ariko nanone bishobora guhita bigaragara muri ako kanya bikaba byanazana nyuma y'iminsi 14 biterwa n'ubudahangarwa bw'umubiri w'umuntu ariko umuntu cyafashe muri rusange atangira agira ku ruhu rwe haza ibyo biti byasha haza ibyasha ku ruhu agatangira noneho bigabyimba bikazamo amashira bikaba ibiheri bikaryaryata ku buryo umuntu yumva nyine yakwishima agashima uruhu none ikintu gikurikiraho agira umuriro umuriro udasanzwe ikindi atangira kuribwa umutwe yamara kuribwa umutwe noneho agasaba k'imisenyi icyo bita rectum rectum na gasabo kabikira myanda ijya muhare ya hepfo nako kagira urya kakabyimba ibyo ari ibigaragara inyuma hakaba n'ibitagaragara inyuma ariko ibigaragara inyuma ni uko agira ibiheri ashobora kugira byinshi cyangwa se akagira bikeya biratandukanye kubera ko n'iki cyorezo nacyo kirimo ubwoko bubiri ntabwo ari ubwoko bumwe n'ubwoko bubiri ariko bwose bufitanye isano ya hafi none bishobora gutandukana kubera umuntu n'undi n'ubudahangarwa bwe umubiri twagiye tubona ibyorezo bitandukanye ubwo navuga hano iwacu ndetse no ku isi hose muri rusange ariko hakaba bimwe mu byorezo wenda reka tuvuge covid navuga ko ari cyo cyorezo giheruka gutigisa isi habayeho inkingo humvikana inkingo ndetse n'ubwirinzi kibasha kuba cyacogora reka bariko mvuga yego ubwo bushita bwo gushobora gukingirwa hari ibinini barabuvura bugakira bwo kubigendanye no kubwirinda cyangwa se no kubwivuza biteye gute urumva dushingiye ku makuru iki cyorezo cyabonetse kera cyane ntabwo kijeje ubundi urumva niba cyaravumbuwe mu 1958 bakikibona mu mwaka w'1970 bikaba byaramenyekanye muri World Health Organization birumvikana ko bahise bashyiraho inzobere zigomba kugikurikirana iki cyorezo rero cyaje kuvumburirwa urukingo apana umuti nimvuga urukingo ubitandukanye n'iki n'umuti iyo haba hari umuti byari gukemuka bikoroha ku muntu akabyifata nk'ibintu bisanzwe ariko nanone icyorezo impamvu kikakara uzarebe na malaria ubwayo burya ntikaze cyane ariko kubera ko imibu ibiri buri hantu hose gishobora kwica abantu benshi
nubwo imiti hari n'urukingo rukaba ruhari byose ariko gishobora guhitana abantu benshi yuze rero ngo niki cyorezo gifite urukingo rurahari ariko ntabwo gifite umuti nyirizina ukivura uretse ko kukivura bavura ibyo bimenyetso bavura ibimenyetso bakuvuga ngo niba ari ibiheri byaje turabikora niba urwaye umutwe urimo kukurya baraguhereza paracetamol ikorohereza nturibwe ubwo niba bavura ibyo bimenyetso uko bagenda babirwanya bagenda bacinwa ari indege bagenda bacinwa ari intege bigakunda yego birumvikana ko ni cyorezo wenda nkuko nubundi biri gutangazwa ko kiri gukomeza kurushaho kugenda gishakirwa ingamba mu kuzirinda ndetse hari n'ingamba zimwe na zimwe zatangiye gushyirwaho n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo gikomeze kuba cyakumirwa cyere gusakara muri rubanda nyamwinshi cyere gukomeza gukwirakwizwa ariko hari ubwo hazi cyorezo ukumva bari kuvuga ko gikunze kwibasira abageze mu za bukuru abana akaba aribo gishobora kugiraho ingaruka cyane cyangwa se abasanzwe bafite ubundi burwayi ndetse by'umwihariko abasanzwe bafite umubiri ufite intege nke iki cyorezo nacyo byaba ari uko bimeze nacyo gifite abantu kiri kugeraho kikabigirizaho nkana cyangwa se cyo wenda uwo cyagezeho wese ingaruka nizimwe bo nshingiye ku bijyanye na covid uribuka ko covid yibasiraga cyane cyane abantu bakuze n'abafite imibiri ifite intege nke ndavuga nk'abafite izindi ndwara wenda zisanzwe zitandukanye kikaba zahaza cyane ntabwo bigiye kure y'ibyo ngiye ariko nanone hari imwitandukaniro rikeye umuntu ufite intege nke birumvikana ko iyi ndwara yose yarwara ishobora kumukubita hasi uramutse ushaje nuko uramutse ufite izindi ndwara ariko nanone iki cyorezo cyo aho gitandukaniye na covid kiri kwibasira abantu by'umwihariko abatinganye cyangwa se abagabo babana bahuje ibitsina bakaba bakora imibonano mpuzabitsina ari abagabo icyo gihe kwandura biroroshye cyane nibo kirimo kwibasira cyane burya ni nabyo bya ni nabo batumye gikwirakwira byoroshye ariko nanone abandi bantu bashobora guhura n'ibyago n'abakora akazi ko kwicuruza ngo ni indaya bari abantu kuko bagenda baryamana n'abantu bagiye batandukanye byaje no kugaragara ko Minisiteri y'ubuzima yabigaragaje ejo bundi ivuga ko n'umuntu wambaye agakingirizo burya ashobora kwanduza mugenzi we kiriya cyorezo kandi yambaye agakingirizo by'ukuri nyine abantu bakora imibonano mpuzabitsina nk'akazi abantu bakora imibonano mpuzabitsina ari abatinganyi nabo bahuje ibitsina mbese abo bahuje ibitsina ndetse n'abantu bakora akazi kajyanye no kuvura abantu bavura urumva bakora ku bantu benshi abo nabo bari muri risque yo kuba bakwandura iki cyorezo abandi bantu bashobora kwandura iki cyorezo bari muri risque n'abantu batanga public service bagenda bisaba ko begerana n'abantu cyane abo bantu baba bari muri risque nyinshi zo kucyandura ngira ngo birumvikana ko nubundi ibyorezo akenshi yo bije usanga ubwirinzi uko byandura akenshi bikunze kuba bisa cyangwa se bifitanye isano yego ariko umuntu yakwibaza noneho utarandura utarafatwa nacyo ariko akaba ari iri yazi ko gihari we ashobora gukora ikintu ubundi ngakomeze kukirinda ntikimugereho muri rusange rero kugira ngo wirinde iki cyorezo ubundi nibuze uko tekinike twakoresheje twivura twirinda COVID-19 nubundi ntabwo bigiye kure yabyo bisaba ngo umuntu akenshi yiyogere amazi n'isabune rwose buri gihe abikore nibinashoboka kugenda neka hand sanitizer niburi mu modoka urumva ushobora gukora ku kintu umuntu yakozeho yanduye yandwara nubwo amahirwe yo kwandura ari make ariko arahari bivuze ngo ufite ka sanitizer buri mwanya wowe ukajya ukikora ugakoraho ukisiga ku ntoki kisiga ku bice by'umubiri ubona wenda sanitize itagira icyitwara ariko bishobora kuba biri hanze ku buryo kubikoraho byoroshye waba ukoze ikintu gikomeye cyane ikindi kwirinda gusuhuzanya byaba muti kuko kuza guhoberana ni byiza ariko nanone mu gihe uri bubikuremo indwara ishobora kukwirakwira mu bawe waba ubiretse yego ndamva aribwo bwibanze bwo kuyirinda cyane ahubwo keretse mbaje ngo umuntu wacyanduye we yarinda abandi ate ni ku kibazo nakisubiza oya ni ku kibazo mu rwego rwo kugira ngo urabona abantu bari kutureba ibi ntabwo turi kubikora ku bwanjye nawe nibyo mvuze nyine ati kibaza ariko nakisubize gisubize kibaza ahubwo ugisubiza abadukurikiye yego umuntu wabashije wenda kwandura ni kiyakwihutira
wewe uramutse wenda ugize no mwaku ukacyandura ikintu cy'ambere wakora wagira icyumba cyawe bwite ikintu kirinda ingendo nyinshi kugira ngo utanduza abawe ikintu kirinda gukora ku bikoresho rusange kwakunda umuntu afata igisokozo wenda mu nzu mushobora kugira igisokozo kimwe muri abantu batanu birashoboka icyo igisokozo ntago kiba kikiri mu byo ugomba gukoresha wagakwiye kugira ibyawe ku buryo ni ugikoresha nta wundi muntu uribuze kugikoresha ikindi ushobora kwifasha no kugira ngo ufashe abandi biba byiza mu gihuri wenyine mu gihuri kumwe n'abantu byibura wifubika umubiri wose nubwo wenda bitafasha mu bijyanye no kugira ngo ukire vuba ariko byakurinda kwanduza abandi cyane Ni torosi turi kumwe rero nkuko natangiye mbivuga no mushakashatsi no musesenguzi aba yacukumbuye by'umwariko ni n'umucukumbuzi kugira ngo abashe kutugezaho byinshi cyane bigendanye wenda n'iki cyorezo ntago musanzwe muzi ko dukunda kubagezaho wenda inkuru z'ubuzima ariko y'ikintu kiri kuvugwa kandi tukabona ko hari cyo hari umusanzu wacu mu kugira ngo tugira abo turokora cyangwa se tugira abo tumenyesha uko bakwitwara nta cyatuma tutagikora akaba ari iyo mpamvu n'ubundi twari twateguye iki kiganiro ngo ubashe kugira icyo umenya kubigendanye n'ubu bushita bw'inkenda ariko nakwibaza n'utuye tumenyetso wenda twibanze umuntu uri iri yahadukurikiriye mu bice bitandukanye yabo no mu bice by'ibyaro ashobora kumva cyangwa se dushobora kumwataka usibye kuba wenda yazana biriya byimba ku mubiri reka bariko mbyita hari utundi tumenyetso wenda dushobora kuba twaza akaba yatangira kubikeka wenda akaba yahita yihutira kugana abavuzi hari utundi nuvuga ngo urabizi neza ko hari icyo bita chicken pox aribwo bita ubushita muri rusange busanzwe uyoze chicken ni umushwi w'inkoko n'ubushita buturuka ku cyi ku nkoko ubwo ngubwo kubera ko bwaboneye urukingo buri mwana wese uvutse burya urwo rukingo bararumuhereza niyo mpamvu usanga urwo rukingo rwarahagaze uretse ko ubwo bushita bwigeze kwica abantu benshi mu bihugu by'Uburayi babarirwa muri za miliyoni urumva n'uburyo bwo kuburwanya bwaherewe kera kandi burakunda bugerwaho ubwo rero abantu benshi bashobora kubyitiranya niyo bita mpox iyi ngiyi ariyo turimo kuvugaho uyu munsi yaduhagurukije ngo dukore iki kiganiro gusa ibimenyetso usanga bijya kumera kimwe uretse ko umuntu aramutse yumva umugongo urimo kumurya akumva umutwe umurya akumva umubiri we wacitse intege ikindi akumva ari kubira ibyuya cyane akumva nanone kwishimagura umubiri wose biri kuza nyira akagira uburyo ryategwa kwishimagura umubiri wose ibyo bintu ashobora gukeka ko ari byo akatangira kwirinda byaba byiza kihutira kwa muganga ndetse ikindi nanamugiraho inama mu gihe ari kumva bimeze utyo harimo n'umutwe kurya wenda ka paracetamol arangiza akoga amazi ashyushye ibyo bintu byamufasha ku buryo wenda amenya ibyari byo yes rero by'umwihariko reka twere no kubitindaho ariko icyari kigamijwe ni iki ngiki icyari kigamijwe iki kiganiro byari kugira ngo wenda ubashe kuba wamenya ese ubundi iki cyorezo cyaje gute gifata gute ese ushobora kukirinda gute ese bwo kigira izihe ngaruka ese gica mu zihe nzira kugira ngo za kibe ube wacyandura ngira ngo nibyo twagarutseho wenda nawe ushobora kuba wumvishe ukabasha kuba ubimenye ushobora kuba hari andi makuru wenda ufite kuri iki cyorezo ushobora kutwandikira muri comment imero yacu iriho nabwo watwandikira ariko by'umwihariko mbere ko dusoza turose umuvandimwe tumushimire nawe kuba yaje kugira ngo atusangize amakuru amwe n'amwe yerekeye kuri iki cyorezo ariko umuntu yakwibaza ese tugana ku musozo ndagira ngo usubize akabazo kamwe niba nawe hari cyo wumva utavuze nacyo uze kukigarukaho ariko umuntu yakwibaza iki cyorezo cy'ubushita kiri kuca ibintu mu bice bitandukanye ndetse harimo igihugu cyacu ko cyamaze kuhagera gishobora kuba cyavutse umuntu ubuzima cyakwica nibyo wabivuze neza iki cyorezo gishobora kukwica kuko nkurikije imibare ya OMS ni Organisation Mondiale de la Santé kiragaragaza ko hari abantu barenga 400 bamaze gupfa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yego urumva niba hari abapfuye ni ikimenyetso cy'uko iki cyorezo gishobora guhitana ubuzima bw'umuntu yego sinzi niba rero hari icyo waba utabwiye abantu cyangwa se wumva hari icyo wakabwiye abantu kubigendanye n'iki cyorezo cy'ubushita nacyo ukaba wakibagezaho ubundi tukagushimira tukagana ku musozo urakoze cyane umuyanga entertainer nkurikije nanone uburyo ibi bintu twe tubikora
twe tubikora tucukumbura makuru y'ingenzi ndetse tukareba n'ibyagirira umumaro sosiyete dukurikira ari nayo mpamvu tuba dushishikariza abantu gukora subscribe kugira ngo bajye bamenya makuru atari hivumbi ikintu ngiye kubabwira nta hantu uzacyumva kuri radio ntago bakunda kubivuga abantu benshi nyine ntago bakunze kubivuga wakwibaza uti uramutse utabonye ubufasha bwibanze muri ako kanya niki wakwikorera wowe ubwawe niki wakwifasha kugira ngo byibura wiyiteho kandi ugabanye amahirwe yo kuba icyo cyorezo cyaguhitana cyangwa se ngo kizaha kikuzahaze ikintu cyamere ugomba gukora burya biba byiza iyo woza amazi ashyushya datwika ariko ashyushye byibura ikindi ubwo amazi ukaba wanashyiramo akunyu gakeya cyangwa se ukaba wahanagura ibikomere by'ibyo biheri ukoresheje ushyizemo akunyu gakeya ukaba wahanagura ibyo bikomere ni ibintu nagiye nshakisha nsanga ibintu ibinyatangazamakuru byinshi bibihurizaho kandi ni ibintu bya scientifically proven byemejwe n'abascientifique nyine bakizanye yego ni inama ndimo gutanga ntabwo ari itegeko yego ikindi ushobora gukora ngo kuba wafata wa kwirinda kutwikira umubiri mu gihe uri wenyine urwaye iki cyorezo ukabura ahantu hari akayaga kugira ngo na bya bikomere byume byumuke iyo byumutse bituma nyine ubasha gukira vuba ikindi hari icyo bita stress ura stress ishobora gutuma indwara kuzahaza kandi itari kukuzahaza yego hari icyo bita peace of mind cyangwa se kwiyakira no kwimahoroniza bivugwa ko niyo wishimye umubiri wawe cyangwa abasirikare b'umubiri bakora cyane kurushaho bivuze ngo iki cyorezo nubwo wakibonye ni ibintu bishira ni ibintu biza bikarangira wewe niba cyakugezeho bakanakubwira ngo cyakugezeho guhangayika ni ukwirwanya ahubwo gutuza wowe ukavuga utereka ntegereze gushaka ku Imana gukorwe ukishyira mu mutuzo ni umuti wa mbere mwiza wo kugira ngo ukire vuba ndumva ari icyo kintu nakongeraho muyange urakoze cyane yego ngira ngo rero naha tunasoreje ikiganiro nkuko nari nakomeje kubigarukaho ariko wowe wari udukurikiye mu bice bitandukanye n'ubundi uko ntangira nkushimira ni nako nsoza nkushimira wowe wamaze kutwizera ukaba warakanze subscribe ni iby'agaciro cyane ariko nkongera no kwibutsa wowe utarakanda subscribe kanda subscribe kugira ngo turusheho kubana umunsi ku wundi mu biganiro bitandukanye tugenda tukugezaho ibiganiro byacu nakagarukanye ni Muyange Jean Baptiste cyangwa sunyite Muyange Tataina n'andi menshi agiye atandukanye tuziranyeho ariko reka nkubwire ngo komeza ubane natwe umunsi ku wundi wende ikintu nawe rukongeraho cyanyuma Muyange aransiza nsize mu kiganiro ariko negera ngo mbabwire dure ibibona ni Toros Films ni YouTube cyane ushobora kunsangaho nange ubwanjye sibyo jyaho ukande subscribe ubundi ujye ubona ubucukumbuzi nk'ubu ngubu murakoze cyane iminota bampaye irarangiye bye.